Mwaramutse Yesu ashimwe, zinduka usenge, fungura umunwa usenge, ramburira Imana amaboko uyishime, Imana iguhaye ubuzima, Imana itwemereye kubaho, Imana itubyukije amahoro n'ubuntu, Kristo niyamamare asingizwe, amen. Reka turamye Imana muri uyu mwanya, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Hallelujah, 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 Mwami Yesu, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, ushobora byose, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Yesu shimwa, hallelujah, uyu mwanya, hallelujah, uyu munsi, hallelujah, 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 urakomeye, hallelujah, shobora byose, hallelujah, urerohimu, hallelujah, uradonai, hallelujah, hallelujah, Yesu uri muzima, hallelujah, ugira neza, hallelujah, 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 urakomeye, hallelujah, watsinze byose, hallelujah, kumusaraba, hallelujah, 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 oh, hallelujah, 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 amen. Haleluya mu isi no mu ijuru, haleluya muri iki gitondo, haleluya mu buzima bwacu, haleluya mu byacu, haleluya Yesu yaratsinze, haleluya Yesu ni muzima, haleluya ntakiri mumva, haleluya turabihamije uri muzima, haleluya ntukiri mumva mwami w'abami, haleluya ukwiye ibisingizo, haleluya ukwiye kuramywa, haleluya uri uwo kwizerwa, haleluya kubw'igitondo cyiza uduhaye, haleluya kubw'imibereho yacu, haleluya turi amahoro, haleluya tugufite ntitwifuza undi murengezi, haleluya Yesu uri mwiza, habwa icyubahiro gitare cy'amahanga, habwa icyubahiro mucunguzi wacu, habwa icyubahiro Mesiya, habwa icyubahiro, amen, amen. Reka twifashishe iyi zaburi, hanyuma tuyihuze n'umunsi wacu n'ubuzima bwacu, amen.
Proclamation. Zaburi ya 18. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi ni iya Dawidi umugaragu w'Uwiteka, wabwiye Uwiteka amagambo y'iyi ndirimbo ku munsi Uwiteka yamukirijeho amaboko y'abanzi be n'aya Sawuli ati: ndagukunda Uwiteka, niwe mbaraga zanjye. Uwiteka ni igitare, ni igihome cyanjye kinkingira, ni umukiza wanjye, ni Imana yanjye, ni urutare rwanjye rukomeye, niwe nzahungiraho, niwe ngabo inkingira, ni ihembe ry'agakiza kanjye, ni igihome cyanjye kirekire. Nzajya nambaza Uwiteka ukwiriye gushimwa, nibwo nzakizwa abanzi banjye. Ingoyi z'urupfu zarangose, imyuzure yo kurimbura yanteye ubwoba. Ingoyi z'ikuzimu zantaye hagati, ibigoyi by'urupfu byantanze imbere. Mu mubabaro wanjye nambaje Uwiteka, natakiye Imana yanjye, yumvira ijwi ryanjye mu rusengero rwayo, ibyo nayitakiye imbere yayo biyinjira mu matwi. Maze isi iratigita, ihinda umushyitsi, imfatiro n'imisozi nazo ziranyeganyega, zitigiswa n'uburakari bwayo. Umwotsi ucumba mu mazuru yayo, umuriro uva mu kanwa kayo uratwika, havamo amakara yaka. Imanura ijuru, iramanuka, umwijima w'icuraburindi wari munsi y'ibirenge byayo. Iguruka ihetswe na kerubi, igurukishwa vuba n'amababa y'umuyaga. Umwijima iwugira ubwihisho ku bihema ryayo riyigose, umwijima w'ibiremeshwa amazi, ibicu bikomeye byo mu ijuru. Ubwiza burabagirana buri imbere yayo, butuma ibicu byayo bikomeye bigenda, hakaga urubura n'amakara yaka. Kandi Uwiteka ahindishiriza inkuba mu ijuru, usumba byose avuga ijwi rye, haga urubura n'amakara yaka. Arasa imyambi ye, atatanya abanzi banjye, niyo mirabyo myinshi arabirukana. Maze ubutaka bwo hasi y'amazi buraboneka, imfatiro z'isi ziratwikururwa kubwo guhana kwawe Uwiteka, kubw'inkubi y'umwuka uva mu mazuru yawe. Ari mu ijuru rye arambura ukuboko, aramfata, ankura mu mazi y'isanzure. Ankiza umwanzi wanjye ukomeye n'abanyangaga, kuko bandushaga amaboko. Bari bantanze imbere ku munsi w'amakuba yanjye, ariko Uwiteka niwe wambereye ubwishingikirizo. Abinkuramo, anshyira ahantu hagari, yankijije kuko yanyishimiraga. Uwiteka yangororeye ibikwiriye gukiranuka kwanjye, nk'uko amaboko yanjye atanduye niko yangiriye. Kuko nitondeye inzira z'Uwiteka, kandi ntakoze icyaha cyo kureka Imana yanjye. Kuko amateka yayo yose yari imbere yanjye, kandi amategeko yayo ntayakuye imbere yanjye. Kandi nabanaga nayo ntungana, nirinze gukiranirwa kwanjye. Nicyo gitumye Uwiteka anyitura ibikwiriye gukiranuka kwanjye, ibikwiriye kutandura kw'amaboko yanjye mu maso ye. Ku munyambabazi uziyerekana nk'umunyambabazi, kutunganye uziyerekana nk'utunganye, kutanduye uziyerekana nk'utanduye, ku kigoryi uziyerekana nk'ugoramye. Kuko uzakiza abacishijwe bugufi, ariko amaso yibona uzayasubiza hasi. Ni wowe ukongeza itabaza ryanjye, Uwiteka Imana yanjye, niwe umurikira mu mwijima wanjye. Kuko ari wowe umpa gutera umutwe w'ababisha, kandi ari Imana yanjye impa gusimbuka inkike z'ibihome. Inzira y'Imana itungana rwose, ijambo ry'Uwiteka ryaravugutiwe, ni ingabo ikingira abamuhungiraho bose. Ninde Mana itari Uwiteka? Ninde gitare kitari Imana yacu? Niyo Mana inkenyeje imbaraga, igatunganya inzira yanjye. Niyo ihindura ibirenge byanjye nk'iby'imparakazi, ikampagarika ku misozi yanjye. Yigisha amaboko yanjye kurasana, bituma amaboko yanjye afora umuheto w'umuringa. Kandi wampaye ingabo inkingira, ariyo gakiza kawe. Ukuboko kwawe kw'iburyo
kurandamira ubugwaneza bwawe bwanteye ikuzo. Intambwe zanjye wazaguriye inzira, ibirenge byanjye ntibyanyereye. Nirukanye ababisha banjye mbageraho, sinagaruka batarimbutse. Narabamenaguye ntibasha kubyuka, kandi baguye hasi munsi y'ibirenge byanjye. Kuko wankenyeje imbaraga kurwana, abampagurukiye bakantera warabangomoroye. Watumye ababisha banjye bampa ibitugu kugira ngo ndimbure abanyanga. Baratakambye ntihagira ubakiza, batakiye Uwiteka ntiyabasubiza. Maze mbasya nk'umukungu gutumurwa n'umuyaga, mbaribata nk'ibyondo byo mu nzira. Wankijije imirwano y'abantu, wangize umutware w'amahanga. Ishyanga ntigeze kumenya ryarankoreye. Bumvise inkuru yanjye, uwo mwanya baranyoboka. Abanyamahanga bangomokeye barashyeshya. Abanyamahanga babaye imihonge, bava mu bihome byabo bahinda umushyitsi. Uwiteka ahoraho, igitare cyanjye gihimbazwe, Imana y'agakiza kanjye ishyirwe hejuru. Niyo Mana imporera, ikangomorera amahanga nkayatwara. Inkiza ababisha banjye, ni koko unshyira hejuru y'abampagurukira, unkiza abanyarugomo. Nicyo gituma Uwiteka nzagushima mu mahanga, ndirimba ishimwe ry'izina ryawe. Aho umwami yimitse agakiza gakomeye, agirira imbabazi uwo yasize, ni Dawidi n'urubyaro rwe iteka ryose. Ndakwibutsa kandi kuri iyi channel yawe, kuri iyi channel yacu, niba ari ubwa mbere kora subscribe kugira ngo uzajye ubasha gukurikira amasengesho ya mu gitondo acaho, kandi ntibibagirwe no gukora share usangize n'abandi kugira ngo nabo babashe kubyuka bisengere. Murakoze.